Iyi radio mwumva ni radio inkingi inkingi y'amahoro ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda bakunzi ba radio inkingi nongeye kubasuhuza muri kumwe na Musabye Imana Gaspard mukomeje kutwandikira muri benshi mutubaza mutese ko radio inkingi nta kitubwira ku buzima bwa Perezida Kagame muziko ari ingingo abantu bakunze kwibazaho muri iyi minsi ariko nagerageje kongera kureba ibyavuzwe n'ibivugwa ndetse ngerageza no kureba n'ibibahandi ndagira ngo mbagereranyize ibintu birimo biba mu Rwanda n'ibyabaye muri Algeria rero habaye umuperezida witwaga Abdelaziz Bouteflika yabaye perezida wa Algeria mu 1999 noneho bamutorera imyaka 5 n'ukuvuga kugera mu 2004 barongera bamutorera imyaka 5 n'ukuvuga mu 2009 barongera bamutorera imyaka 5 n'ukuvuga ko yagejeje mu 2014 mu 2013 ariko nawe yafashwe n'indwara ya AVC nibyo bita accident vasculaire cérébral n'ukuvuga ko imitsi iracika noneho ibice bimwe by'umubiri ntibibone umwuka bigapfa n'ukuvuga ko umuntu iyo agize AVC ubwonko urahungabana ndetse kuko ubwonko ari bwo butegeka ibice byinshi by'umubiri ugasanga umuntu asa n'uwabaye ikimuga ntashobore gufata ntashobore kugenda ndetse niyo iyo batamutabaye vuba no kuvuga biragenda niyo iki byose Abdelaziz Bouteflika rero nawe yaragiye kuva mu 2013 arabura kubera nyine ko yararwaye ya AVC iramuzahaza cyane ahagarukiye agaruka ari mu gatebe ari mu kagare yaje ari mu kagare ariko urumva bamutoye 2014 ubwo no kuvuga ko iyo manda y'imyaka 5 yagomba kurangira mu 2019 mu 2019 rero aragaruka ati nje kwiyamamaza ariko nabari bamushyigikiye bose kubera nyine nabyo turi bubigereho tugereranya n'ibyo mu Rwanda abari bamushyigikiye bose bakavuga baterekada ntabwo wavaho ngo dusige reka twongere tugushyireho wongere wiyamamaze ariko namwe reka nze mbarebere kuri murandasi murebe ukuntu yari ameze ashaka kwiyamamaza urabona nk'aha na ni France Inter murabona ko yamufotoye ari mu gatebe ari mu kagare dushobora kongera kubona n'indi foto ni ikinyamakuru cyitwa 24 urabona ko yari anashaje kuko yari afite imyaka 81 aha naho ni ikinyamakuru cyitwa Africa.com aha ngaha ngo Bouteflika yagiye gusura ahantu bari bubatse mosque ariko murabona ko arimo baramucunga ariko agasuhuza ibyegera byaje kumusanganira ari mu gatebe urabona iki kinyamakuru cyitwa Parisien nacyo cyamufotoye urabona ko harimo bamucunga mu gatebe n'ubundi murabona rero ko yari yarazambye ubundi nuko ari abantu bahanyanyaza rubanda burya ntishoboka ubundi ntabwo yagomba kuba avuga ngo agiye kongera kwiyamamaza kuko umuntu udashinga utabyina ntabwo ashobora kwiyamamaza biriya rero byerekana nyine bya bintu byo kugundira ubutegetsi ariko rimwe na rimwe ntabwo aba ari we ni ukuvuga ko abari bamukikije urumva kuva 1999 kugeza muri 2019 yari amazeho imyaka 20 ni ukuvuga ko abo bose mu myaka 20 yarashyizeho abantu abenshi barakize abandi baribye abo bose akagenda bakingira ikibaba afite bene wabo cyane cyane yari afite murumuna ukomeye cyane yari afite abandi babyara be bari mu ngabo yari afite mbese urumva byagezeho biba agatsiko gategeka igihugu karakigota kiba amafaranga karakira abo bose rero nibo bavugaga bati ntabwo ushobora kugenda reka twongere tugushyiraho nubwo uri agacumba nubwo uri mu kagare nubwo
no kuvuga bisiga bikunanira ariko gumaho nta kundi biragenda byarazungutanye n'abantu bati ntibishoboka ntabwo ushobora kongera kwiyamamaza batahubwe igihugu turagitwika cyane cyane abatoya bari mu rubyiruko muri buka ibyo bise printemps arabes no kuvuga mbese imyugaragambyo yabaye muri bihugu by'abarabu muri Algeria neho byarakomeye muri buka umuntu witwi umuhungu witwitse kubera ko yarera uza kazi mbese turi bugereho n'ibyo mu Rwanda biriya by'abaje abahungu barangiza za university ugasanga biceye baraho ngaho nawe rero yaravuze ati ngiye kwitwika ariko icyo gihe noneho barakamejeje baravuga bati Abdelaziz Bouteflika n'ukuntu twamubonye mu kagare hariya agiye kongera kudutegeka turategekwa n'ikimuga n'umuntu udashinga utabye na kugira ngo bigende gute noneho Abdelaziz Bouteflika abonye abaturage bakamenyeje cyane cyane ariko urubyiruko aravuga ati ariko ubwo no kuvuga ko babandi bamukikije nyine ni bo barebye bati ko tubona bidukomeranye bati noneho amatora reka tuyareke dushizeho inziba cyo y'imyaka 2 abandi batereka da bati nabyo ntibishoboka mugomba gukora amatora n'abantu bazima kuko ntabwo Perezida iyo yabaye ikimuga ntabwo agomba gukomeza gutegeka icyo gihe arashaka kwiyamamaza nyine umuntu wari ushinzwe ibyo kumwamamaza niwe waje avuga kuri radio ati Perezida Bouteflika agiye kongera kwiyamamaza abivuga Bouteflika ari mu bitaro mu Swisi nta nubwo rero wabivuze noneho ibyo byose rero byakomeje kuzungutana Bouteflika adahari yivuza mu Swisi nimwe yararyamye mu bitaro noneho abantu nibwo bakamejeje ahagarukiye nibwo avuze atumva iyo myaka 2 ya yinzi bacyoreka tuyishyireho ariko nayo byagezeho birakomera barabyanga bashyiraho undi mu president ariko ubwo mu muhanda niko byari bikomeye ku buryo hari umunyamakuru uherutse kwandika igitabo nyine avuga ukuntu byagenze yavuze ko mu Bouteflika yashyizeho inzego ziperereza mbese zubatse nk'izo muri Kigali nk'izo zubatse nk'izo mu Rwanda muziko hari inzego z'umutekano ivuye kuri mudugudu ukajya kuri daso ukajya kunyera gutabara ukajya kuri mutwara sibo ukajya ku banyerondo b'umwuga hejuru ugasanga y'abapolisi ugasanga yo umusirikare muziko abasirikare mu Rwanda ubu ngubu kuri buri gasozi haba ari abasirikare murumva ibyo bintu byose ukuntu bipanze n'inzego zirenze 5-6 ziri ku muturage gusa no kuva ku muturage adashobora kunyagambura no muri Algeria rero niko yari ari abipanze ubutegetsi bwose bw'igitugu iteka bukora biriya no kuvuga ko babushaka kugira ngo inzego z'umutekano abarezo zifata runini kubera ko nyine igitugu niko kibigenza Bouteflika rero yarazambye ariko nababwira ko yiyamamaza bimeze nka bira bya Kagame nabyo yari yamamazaga bakamutora kuri 90% bise nka biri abatora Kagame no kuvuga rero ko urugereranyo turi butange urasanga hari ibintu byinshi bahuje zungutana rero umugabo wategekaga ingabo w'umujenerali yageze haravuga atari ko president koko wagura general mwigira mbira ati ibyo bintu byo gushaka kugundira ubutegetsi warazambye urwaye wabireka bigafata abandi noneho ba bantu bagatsiko bari bakikije Abdelaziz Bouteflika bavuga batubye umujenerali ni mukure baramwirukana bamwirukanye ariko mu ngabo habamo abantu b'abagabo barahaguruka bashyigikira rwa rubyiruko rwari mu muhanda baravuga bati Bouteflika naveho icyo gihe rero yageze aho atanga imihoho koko bashyiraho umuntu munzi bacyuho ariko mu kwezi kwa 12 mu 2019 bakora amatora ariko bakoze amatora n'ubundi wari ministre w'intebe ni wabaye perezida ariko nibura Bouteflika ajimpande icyo rero nababwira niki nuko Bouteflika amaze kuvaho byarakomeye abo bantu bose bagatsiko barabafunga yari afite murumuna we w'igihangange ngira ngo niwe wari directeur we utegeka kabine ye baramufunga mbese bafunze abantu benshi cyane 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 na Bouteflika bamukurikirana ku mafaranga menshi yari yibye kuko yari yibye amafaranga menshi cyane za cour de compte iri ya cour igenzura imari ya leta yerekana ko yibye amafaranga menshi mbese biba bibi cyane ariko ubu ngubu Algeria muziko ifite constitution nshya ubu n'igihugu umuntu yavuga ko ari mu bihugu by'intangarugero kuko n'igihugu gikize gifite peteroli gifite n'ibindi byose byatuma igihugu kigitera imbere noneho kuri Kagame n'ukuye Kagame rero abantu bakomeje kuvuga ngo yarapfuye abandi batararwaye ariko kuri ko nuko Kagame ararwaye Kagame ararwaye afite kanseri yo mu mutwe kurwara ntabwo ari ikibazo kirimo ngira ngo ikibazo gihari nuko iyo ndwara bashaka kuyibyaza ibindi bintu
Kagame rero arwaye ngo icyo bita glioblastome multiforme no kuvuga indwara ya kanseri mu mutwe ariko isana rujukundi no kuvuga ko ihora yiyoberanye iyo ndwara rero yurebye uko bayivuga ni indwara ituma umuntu agira umunaniro ukabije akagira iseseme itavaho akagira isereri nyinshi cyane akagira umutwe udakira akagira kwibagirwa bidasanzwe ndetse agashobora no kuyarwara n'igicuri hanyuma akagira n'umushiha n'ibintu byo kwigunga ibyo bintu rero iyo birebye impamvu ko Kagame ariyo ndwara arwaye usanga nkabireya byo kwibagirwa vuba cyangwa kurwara isereri niyo mpamvu ubona agira cya akaza mu minota mike akabara nyarutse mwamubonye nk'umwaka utangira avuga discours yavuze discours y'umunota umwe yari umunota umwe kumva perezida w'igihugu n'ibibazo biri mu gihugu avuga discours y'umunota umwe yifuriza abanyarwanda umwaka mushya muhire ubundi yagombye ko yaravuze ati uyu mwaka urarangiye dore ibibazo twagizemo dore n'ibindi tuzahura n'umwaka utaha ndetse agatanga n'umuti agatanga icyerekezo cy'ukuntu bazabigenza ariko mwabonye nyine ko yahise yagenda no muri biriya igihazaga mu misa ya Musenyeri Kambanda mwabonye ko nabwo agira cyo kinyakura kanyaruka nuko nyine ibyo bintu by'isereri ibyo bintu byo kumva umutwe umurya buri gihe ibyo bintu byo kutagira kudashinga nta agahora asa nujenjetse bituma adatinda ahantu iki cyo rero nuko koko arwaye ikindi cyerekana nyine koko nta mbaraga afite ndetse na bira by'isereri ukuntu abifite muri buka ajya ku rwibutso mu kwezi kwa kane ku uyu mwaka hari ahantu yagiye ukabona arazungera asa n'ushaka kwikubita hasi ariko aranga ari ihamya bya kigabo ariko wabonaga ko nta gatege byerekana koko ko icyo gihe kandi nibwo yatangiye kubura nibwo koko indwara yari yatangiye kumuzahaza urumva rero kuva muri uko kwezi kwa kane kugeza ubu turi muri 2021 agiye gushira hafi umwaka nta umucigera niyo abonetse bashatse kujya bamwerekana rimwe na rimwe bagashyiramo amafoto ye ya kera cyangwa za video ariko aho abantu bakomeje kubisakuriza bati biriya bintu barakora ni ibiki ngira ngo bageze aho babivaho baravuga bati umuntu ararwaye wenda twere kujya tumwerekana cyane ubu rero niko bimeze ariko kuvuga no gutaruka biriya bintu byo kurwara AVC navuze n'ibyo abaperezida babura twabivuga no ku muperezida wa Gabon uri ubu ngubu yitwa Ali Bongo akaba yarasimbuye se witwaga Omar Bongo uriya mugabo nawe muribuka ko mu kwezi kwa 18 yagize atya afatwa na AVC nawe iriya ndwara nababwiye nyine udutsi tugira gutya tukaziba noneho amaraso ntashobore kujya mu bice byose by'umubiri urumva rero iyo bizibye ubwonko nibwo butangira kugira ibibazo bikomeye cyane noneho ubwonko muziko aribwo nabivuze nibwo butegeka ibice byose by'umubiri nibyo bituma duseka nibyo bituma tudufata ubwonko nibwo butuma tugenda iyo rero butagifite amaraso meza ibyo bice byose by'umubiri birangirika ari bongo rero byaramufashe mu kwezi kwa 10 muri 18 bimufata ari muri Arabie Saoudite yaragiye mu rugendo aragenda ajya kwivuza muri Maroc amarayo igihe ku buryo yongeye kugaragara nka nyuma y'umwaka nabwo agaragara yarazahayerekana nabwo mbarebera aya mafoto urabona ahangaha kweri yatangiye kuzamba arimo asinzira no kuvuga rero nyine ko indwara nawe yari yatangiye kumuzahaza murabona nahangaha ko hagaze bamurandase adashobora kutagenda neza mbese murabona nyine ko yararwaritse nabyo bikubitira ko nyine murabona ko yari yarazahaye nyine bikubitira ko yaramaze iminsi yiyamamaje asa naho amatora atagenda neza yiyamazaga n'umuntu witwaga Jean Ping bashaka gushwana ashaka kuba imidugararo ariko birahosha ubungubu rero nawe ararwaye ariko arijajara we nibura aragaragara hanyuma byaranakomeye ku buryo bashatse no kumukora kudeta mu kwezi kwa karindwi nako mu kwezi kwa mbere k'umwaka w'2019 ariko kudeta ayiburizamo mbibutse ko nawe kandi ari perezida kuva mu 2009 ni ukuvuga rero ko murumva ko arayingayinga imyaka 12 hafi 13 ariko tugarutse kuri perezida Kagame
umuntu yakwibaza ati kubera iki arwaye ntasho natanga imihoho ngo avuga ati nimureke haje hundi muntu ni bya bindi nahoze mvuga kuri Abdelaziz Bouteflika abantu yashyizeho ubu ngubu bari bose bamukikije baravuga bati Kagame avuze ngo haje hundi muntu haje honde ko wajaho wenda ya duhahuza cyangwa se tukajya mu bucamanza nkuko bari abantu bari bakikije Abdelaziz Bouteflika bagiye mu bucamanza ibyo bintu muzi ko Kagame burya kikijwe n'abantu bafite amafaranga menshi cyane bakize mvisa bitwa bahatari se kuko bari baragiye kubitsa za miliyoni muri za Panama mwumvise uriya muhungu uriya mukwewe Birinde Ngengoma nawe muzi ko ari muri abo bagiye kubitsa za miliyoni muri Panama harabandi bacuruzi benshi bakize uriya baherutse gufunga witwa Paul Muvunyi n'abantu bakize cyane ariko bose bakize kubera ayo mafaranga Kagame yagiye bakingira ikibaba bagakora ibikorwa n'ibidakorwa kugira ngo ubone amafaranga bariya bitwa bankubira bamaze iminsi bafunga burya nuko basubiranamo bananiwe kugabana amafaranga baba baragiye nyine banyanganya niyo mpamvu mwumva bari kokora mu kwa ariko abo bose n'abantu bagiye bakirara bitwa bajidi gatera bafite amafaranga za miliyari na za miliyari z'amanyarwanda udashobora kumenya iyo bakuye muri iyo myaka mitoya ni benshi cyane rero abo bacuruzi bari hafi aho ngaho hari abasaza ba Jeannette Kagame mu mugingo nibo bafite biriya byo gucuruza amafaranga nibo mwumva ko bafite amafaranga menshi nabo ndetse umuntu yavuga na Jeannette Kagame arakize cyane urumva mbabwiye Birinde Ngengoma warongoye uriya Ange Kagame bo rero urumva bariteganyirije bafite amafaranga hanze menshi cyane bikubise bajya hanze ariko bakavuga bati aho kugira ngo tujye hanze se twakomeje tukabumbatira Kagame tukavuga ko ariho iminsi ikaba yicuma wenda tugaraba n'ukuntu twafata ubutegetsi tukabaha umuntu twizeye ubu rero ningira ngo niwe bagishakisha ariko ngira ngo Kagame arimo agica amategeko muri constitution harimo ingingo ivuga ko perezida iyo atagishoboye gutegeka ubutegetsi bugomba gutangwa hakaba inzibacyuho itegekwa na perezida wa sena perezida wa sena rero niyamuremye wenda baravuga bati yamuremye twa mu butegetsi bwacu dute murumva rero ko mu bintu umuntu yavuga ibyo nshaka kubwira abadukurikiye bavuze ngo nzababwire ku buzima bwa perezida Kagame iki cyo nuko arwaye kandi bakavuga bati nare kuri ubutegetsi turajya he ati kandi iyo wabure kurabwa wabufashe yamuremye baravuga bati umuntu nawe ntasobanutse nk'uko babivuga murumva rero baracyafite ibibazo bikomeye cyane ariko se umuntu yakwibaza ikindi kibazo ninde utegeka ikigaragara nuko abategeka ari kariya gatsiko k'abarundi muziko icyama FPL cyakomeye nicyo gitegeka mwabonye ku icyama hasi kugira mu giturage mu masosiyete yose icyama rero gifite ubushobozi ububasha bwa politiki bwose kuko nicyo kica kigakiza nicyo gishyira abantu nicyo kibakuraho icyama kandi kikaba noneho abaturage bose cyarabashyizemo kikababwira kiti mwese mugomba kujya mu cyama kandi mukaduha umusanzu nuko akora icyama rero gifite ubutegetsi gifite n'ubukungu butabaho burutu bwa leta amasosiyete bafite menshi cyane murabizi ko hari sosiyete yitwa Crystal Ventures nakomeje kuyibabwira nta kintu na kimwe mu Rwanda gikorwa kirimo amafaranga kitanyuze kuri iyo sosiyete Crystal Ventures murabizi bafite ibinombe by'amabuye bafite ibintu byo kubaka imihanda bafite ibyo amasosiyete yo kubaka amazu bafite ari amasosiyete akora imitobe bafite aya amasosiyete mwumva ngo abantu bose bazana amafumbire nibo baba banyuzeho mbese mu Rwanda nta hantu na hamwe nta gace na kamwe Crystal Ventures dafite icyo kintu rero ni cya FPL na Kagame mwumva ko bafite amafaranga ni ukuvuga rero ko mu bantu ba mbere bategeka ni FPL ubu itegekwa nande itegekwa n'uri ya François Xavier Ngarambe rero ni umuntu w'umurundi wahoze mu Burundi burya ngira ngo nigeze kubibabwira burya ni se wabo wa Kazura murumva Kazura ni ufashe ingabo Jean Bosco Kazura General Jean Bosco Kazura ni ufashe ingabo se wabo François Ngarambe akaba ari ufashe icyama cya FPL nacyo kirakomeye ku rundi ruhande hakaba Jeannette Nyiramungi nawe wavuye Burundi akaba nawe afashe runini muziko muri biriya byo gutegeka nawe afitemo runini hakaba abakikije perezida Kagame na kobwa n'abadamu bavuye Burundi bose barimo bariya bakuramutsa urujeni mbese murumva ko ako gaco ku Burundi karimo karashaka gufata rugari kagomba kuba ari kubungubuka noneho rero umuntu yavugana wirirwa Gasana utegeka barinda perezida Kagame ni ukuvuga ko riri atsinda rinda perezida Kagame rirakomeye niryo rifite intwaro nshya intwaro zigezweho
nibo bazifite urumva rero nibo barinda president Kagame bakarinda umuryango we bakarinda Ange Kagame bakarinda na bari abana be no kuvuga ko mbese ako gatsiko kabumbati ubutegetsi kagomba kuba ariko kagishakisha umuntu bakwizera utazabahungabanya ariko se bizarangira gihe iki icyo umuntu yavuga nuko umurarije yako byagenze urubyiruko rw'umuntu yahamagarira kudakomeza kugira ngo bategekwe n'umuntu utariho kuko iyo mwumvise ibintu bibera mu Rwanda nukubera nyine ko yego Kagame n'ubundi yariho nawe ntacyo yicaga nta nicyo yakizaga ariko hari igihe yagiraga cyane nibura agapfa gukangana abantu mwumvise ko ubu ngubu abantu babisubiyemo biriya bintu byo konesha impamvu ni Kagame hari igihe wenda yapfa gukangana abantu ejo nabonye umugabo wo mu Bugesera bakubise akubitwa n'abaturanyi be bavuga ngo kwari umuhutungu ubwo n'intera hamwe nimukubite baramukubita bamumena urwagashya bamumena impyiko kandi barimo bamwoneshereza imirima inka rero ngo narabajije bambwiye ko no mu Mutara ariko bimeze bagira baricyo rwose bakavuga ati izi inka z'abahutusha bambe iyi mirima y'abahutu bagafata ibigori bigeze mu ntuza bagashyiramo inka zikabyona cyane cyane ko mu Mutara inka nyinshi abari z'abafande inka zikabyona umuturage ntagire icyo avuga ndetse akicwa n'inzara ibyo bintu byabaye mu Mutara rero ubu byabaye mu Bugesera ariko impamvu mvuga ni Kagame ararwaye kera yigeze kuva hari ya za gatovu mu majyaruguru ibyo ngibyo rwose ni umusirikare wa ruhari wabimbwiye warindaga Kagame noneho aramanuka avuye za gatovu ageze harya hafi mu rwanya agiye kugira kuri kaburimbo abona inka ziri mu murima w'ibigori zirimo zibirya zirimo hagati rwose inyinshi zanabiriye zaryamyemo zahaze aravuga ati ariko izi nka kuki ziri mu bigori ko mbona zabiriye zabimaze bishoboka bite ngo arahagarara ahagaze ngo abone umugabo wari uzihagarikiye muri aba bagabo bavuye za Masisi na za Jumba nyine bavuga ngo bararutashye akavuga ati imirimo y'abahutu ntacyo bamaze baba turayonesha Kagame ariko ngo icyo gihe yaravuze ati izi nka nimuzirase yabwiye abajepe bari bamukurikiye wa Murinda avuga ati mukuremo za pistole izi nka muzirase zose harimo n'abari bafite imbunda nini inka barazirase barazararika urumva ko nayo byagezeho akavuga ati yego nanjye ntabwo ndi ariko ibingibi birakabije urumva rero kuba adahari burya hari icyo byica nubwo bavuga ngo nawe ni umunyagitugu ariko arahageraho nawe akavuga ati ndi umunyagitugu ariko ndi perezida w'u Rwanda murumva rero ko ibintu birimo biradogera kubera ko amagi nyine yabuzemo inkoko arabura ubu niyo mpamvu mwumva abantu barimo baridegembya bararya amafaranga kuko burya hari igihe abantu baryaga n'amafaranga ariko akaba atera hejuru cyane cyane wenda rimwe na rimwe kubera ko baryaga batagabanye n'ibya bindi ngo turagabana cyangwa se akakubaza ati ibyo bintu ushobora wabikuyeho kutarwanye ibyo byose rero ubu birimo biravaho abantu barimo barafata utwangushye ngira ngo abenshi hari barateganya bakavuga bati nyamara ejo nta wamenye ko bizagenda ngiye ibyo nashobora kubabwira kuri Perezida Kagame n'uburwayi bwe twizere ko abato nibo umuntu yarambirizaho ariko kandi nta wakwishora mu muhanda kuko mwumvise inzego z'umutekano ko ziri ahantu hose kereka abantu bahagurukiye icyarimwe nk'uko byagenze muri Algeria bose bakirunda mu muhanda naho hagize agatsiko k'abantu bakeya 50-60% bajya mu muhanda barasa urufaya cyangwa bakabafunga bakabicira mu munyururu ntabwo babivamo ni ukuvuga rero ko igihe azaba imyigaragambyo yagombye ku myigaragambyo igaragara irimo abantu benshi abantu b'ikivunge n'izo ingabo ntabwo zarenga zaza ari 20,000 ariko abantu baje ari 20,000 mu muhanda bakavuga bati abo bantu b'abadepite batagize icyo bamaze turabirukanye ingoro ya perezida nta uhari turayifashe ari abantu 20,000-30,000 byashoboka ariko ubu ngubu mu Rwanda uko bimeze n'izo nzego z'umutekano zose ukandagira ugahura n'umuntu w'umutekano ukandagira ugahura n'umunyerondo akagukubita akakuzambya ukandagira ugahura na mudugudu akagukubita ukandagira ugahura na dasa akagukubita ibyo bintu nabyo murumva igihe abaturage batazishyira hamwe ngo bahagurukire icyarimwe ntabwo bizashoboka ngibyo nguko ngaho mwirirwe ni Musabyimana Gaspard mwari kumwe.